MTN aba yanga. None ko nari ndi no kuguhamagara no kuri isi bakambwira yuko ihuze. Ko nari ndi no kuguhamagara kuri iyi ngiyi bakambwira yuko ihuze. Ubwo nuko nanjye nari kuguhamagara we. Byasohoka. Ngaho ntabimbwira. None se uri hehe? Hmm? Uri hehe? Ndi ku kazi. Hariya no ntabwo byakunda. Hmm? No mu ntabwo byakunda. Umbwiye? Uno munsi ntabwo twabonana ngo bikunde. Twabonana? Sasa sinzi ko byankundira pe. Ntacyo reka tubibare ko bitagukundira. Hmm? Reka tubibare ko bitagukundira. Yego. Uri wenyine se? Hmm? Uri wenyine? Ndi wenyine, ndi njyenyine, nta muntu ndi kumwe nawe. Urabizi yuko hari ibintu umuntu avuganira n'undi kuri telefone. Yego. Avugamo nk'ikibazo. Iki? Avugamo nk'ikibazo. Ukabona ari gukurikirana kikajya kuri telefone abantu bose bavuganye n'ibyo bavuganye. Arabizi. Na telefone se yanjye ndi gukoresha hari undi muntu ubifite. Nyine muri buto ntabwo uzi ko ujya kuri MTN bakabaha amakuru yose. Bande se bazayijya? Nyine reka nkwereke. Hano ndamutse nkubwiye nti ndi no mu rugo. None se uwo musirikare ubu muri kuvugana? Wapi, ntabwo yari yongeye, kandi ndi kukubwira yuko namuhamagaye nijoro akanga kunyitaba, yarangiza agahita amboroka nkajya kumureba iwe mu rugo nkasanga yaraye yimutse. Uzi se? Ubundi inama umuntu yakugira ni inama zisharira gusa. Inama njyewe nakugira azikugira nka musaza wawe, ariko ni inama zisharira gusa. Ngaho yimbwire numve. Njyewe nakugira inama eshatu. Inama ya mbere, baho wenyine. Sibyo? Yo kugira ute? Kubaho wenyine. Urumva? Ugashaka ubundi buzima butandukanye nyine. Ukamubyara. Ariko mu rugo iwanyu ntibazigere babimenya nonaha. Bakabimenya ryari se? Bakabimenya ryari? Bakazabimenya mu gihe umutike mwenda mwaba mwiyunze. Nese ubwo umuntu uri kumakanira akambwira yuko inda atari iye, ubwo urumva uwo muntu, urumva ubwo muntu nta mutwe ziyunga dute ahubwo? Noneho purisi yaraye animutse. Iyo ni iya mbere nyine nakubwiraga. Iya kabiri, gufata amafaranga ukajya mu majyaruguru. Urumva? Yego. Hari umushuti w'inshuti yanjye yize kaminuza. Nyine umuntu yamuteye inda, yamuteye inda atamukundaga. Ukumva? Yego. Ariko mwana, njyewe nkubwize ukuri, njyewe nta nubwo njya nkwiza, wasanga uri no kumbeshyera, uri kumbwira bitari na seri. Ase mani, ngaho nawe mbabara umbwira, ubwo ngubwo urumva ibyo ngibyo ari ibintu najya kukubeshyamo, wajya ureka. Cyane ko ariko nta nubwo ari n'ubwa mbere urabona bimbwiye. Urabona ko ibintu bigeze kumbwira ko ubushize mwana. Nose ubushize ko twari turi kuganira nkakubwira ngo uzaza uje kumpemba, niyo ndimo ndabikubwira. Urumva? Yego. Ufata amafaranga ukajyayo, ndumva adashobora kuba menshi. Kugera nyine ushobora gusezera ku kazi nk'ibyumweru nka bibiri. Ukajyayo ukagenda ugakora sitati. Kugenda ugakora swap, bakakwitaho ibyumweru nka 2 byarangira umaze gukomera, ukongera ukagaruka nyine ugatangira ubundi buzima bushyashya, kubera ko ikosa rya mbere ngewe ntakubwira gukora ibindi, ibyo bintu ari byo. Bambwira ngo umwana wajya kumubyarira kwa Alphonse nta n'umugabo ufite. Yego. Ikindi cya kabiri kandi, ubundi ushobora kumubyara n'ubundi ukamubyara adafite se. Abakuru bawe bose nta Ibyo bintu twabiganiraho turi kumwe face to face. Nukuri niba ari ibintu byabasha kudufasha. Basi se nizere ko byakunda. Dushaka umwanya duhure. Karame. Shaka umwanya duhure. Uri kumva? Yego. Noneho tubiganire. Ese we basi mpa icyizere yuko byanakunda. Nakunda yego cyangwa ntibinakunde, ariko shaka umwanya duhure. Hari ikibazo? Okay, ntaribi.